Data turagushimye kuri umurengezi, data tugushimira urukundo rwawe n'imbabazi zawe, suko twari beza, suko twakoze imirimo myiza, suko gukiranuka kandi nta kindi ahubwo ni umunezero twisanze mu kubwa amaraso yawe n'urukundo rwawe, nta kiguzi nta giciro twatanze data nyiringabo, ahubwo ni by'agaciro gakomeye kuko wadukunze urukundo rukomeye, kandi uyu munsi tukarwisangamo tunezerewe. Data uri umubyeyi, data utubera amaso, data uratugaburira, data uradutunga, data uratwambika, data tumenyera ibidukwiriye, ndetse twewe ibyo twifuza si ibyo tugenera umunsi ku munsi, ahubwo nk'umubyeyi utumenyera ibidukwiriye ndetse ukabiduhera umugisha data, bikatugwa neza kubw'urukundo rwawe n'imbabazi. Ibyo tugenera ibyo twisangamo iminsi yose. Iki gitondo rero ni kimwe mu bitondo twabayemo, ibyo bitondo tubibamo byari bibabaje ndetse byari biteye agahinda nk'uko n'uyu mwanya hari ufite agahinda. Ibyo bitondo kenshi twabyisanzemo tubabazwa n'umubiri nk'uko uyu mwanya harubazwa n'umubiri, ndetse ibyo bitondo byinshi hari ubwo twabisanze turira dufite agahinda n'umubabaro nk'uko none hari abafite umubabaro n'agahinda. Ariko twewe uyu munsi turanezerewe iki gitondo. Reka iki gitondo tukuzamurira amashimwe kuko ukwiriye amashimwe nyiringabo, kandi birakwiriye ko imitima yacu igushima bihereye mu mitima yacu bigasohokera ku munwa. Nuko umutima unezerewe kuko wibutse ibikomeye, kuko wibutse imirimo itangaje, kuko wibutse ibyo wadukoreye. Data warwanye intambara nyinshi, twewe amaso yacu hari izo yabonye, cyangwa se hari ibyo ubwacu amatwi yumvise, hari n'ibyo twabonaga bitwegereye cyane, ariko izo ntambara zose warazirwanye ndetse nta nimwe watsinzwe, ahubwo izo ntambara zose warazitsinze. Niyo mpamvu uyu mwanya umutsinzi wacu ukiri muzima, niyo mpamvu uyu mwanya umurengezi wacu ukiri muzima turakwizigiye. Twubwacu turi ibihamya by'ibyo wakoze, twubwacu turahamya ibikomeye twabonye. Hari indwara zari zikomeye urazidukingira, urazidukiza. Uyu munsi ntitugire ubwoba kuko turi kumwe nawe. Nubwo hari ibikomeye, nubwo hari bitumye isi icura umwijima, nubwo isi ifite agahinda, nubwo isi ihangayikishijwe n'icyorezo, ariko wowe ntago bigutungura. Ntago uri umuntu, nturi umuswa, uri umuhanga, byose wari ubizi kandi wari uzi ko bizabaho. Niyo mpamvu uyu mwanya utatungurwa n'ibiriho, niyo mpamvu uyu mwanya utatungurwa n'ibyo turi gucamo. Byose urabizi, byose urabizi, ariko ibi byose biberaho kugira ngo bikomeze kutwigisha turi mu isi. Kandi ibi ngibi bigaragaza gutsinda kwawe, bigaragaza ubutwari bwawe, bigaragaza intsinzi ituruka kuri wowe, kandi bigaragaza imirimo yawe no gukora kwawe. Ni ryari abantu bakwiye kwibuka imirimo yawe? Ni ryari abantu bakwiye gutekereza uko wakoze? Ni ryari abantu bakwiye kubaho basinziriye bibagiwe? Ariko abantu bakwiriye gukanguka, mu gihe abantu bakwiriye gukanguka bakibuka ko ari we mutabazi wenyine, bakibuka ko ari we murengezi wenyine. Si uko utabibona, si uko utabizi, si uko wabyirengagije, ahubwo ni uko ugira ngo natwe tugire wa mwanya wo gusabana n'umubyeyi, tugire wa mwanya wo gusabana nawe. Data, niyo mpamvu iki gitondo dufatanije n'isi yose muri rusange, ndetse by'umwihariko Abanyarwanda aho bari hirya no hino ku isi bumva Ikinyarwanda, imitima yacu ifashe akanya kugira ngo ibanze gushima, dushimira ibyo wakoze byari bikomeye. Wadukuye habi mu mwijima w'ishura burindi, udukuraho igicu kibi cyari kidutwikiriye, udushyira mu mucyo wawe, umucyo uratugaragarira ndetse uratumurikira. Twisanga muri uwo mucyo, abantu bagubwa neza, ababyeyi bamwe babona abana babo, abana bamwe babona ababyeyi babo. Ni ishimwe rikomeye kuko ntihari ikigaragaza ko byakunda,
mu gihe igihugu cyari gicuze umwijima. Ndetse nyiringabo Imana, ubutabazi bwawe bugaragara kuri buri muntu wese. Business zirakorwa, zitangira kugenda neza. Ndetse buri umwe wese mu mirimo ye, ndetse buri umwe wese mu muryango we atangira kugubwa neza. Amazu meza araboneka, imodoka nziza ziraboneka, imyenda myiza iraboneka, ikoranabuhanga riraboneka, ibintu byose bigenda neza. Ariko ni wowe wari uzi ibindi biri mu mitima yacu, ni wowe wari uzi urugero dukwiye gushimaho. Hari ubwo benshi tutashimye nk'uko bikwiriye, ariko abo ngabo bakwiriye kwiga gushima kugira ngo barusheho gusabana nawe. Iyo mitima yose yakiriye ibitangaza, iyo mitima yose yakiriye muri yo gushimwa, Data ikumva iguwe neza. Ku buryo umuntu yakwicara akumva umutima urashimye, akumva guwe neza, akavuga ati ko nize neza, ndashimye. Baranshimira imirimo myiza ikomeye, umutima wanjye nugubwe neza, ndashimwa kuko hari ibyo nagezeho. Ariko se, hari umwanya wo kwicara umuntu wese akisuzuma, akitekerezaho. Yamara kwitekerezaho akavuga ati umwami wanjye, umubyeyi wanjye wanteje intambwe ikomeye nkagera aho ngeze uyu munsi. Ni urugero ki mukundaho? Ni umwanya kimuha? Ese ni gute mba muri icyo gihe cyo gusabana n'umubyeyi wanjye? Ariko uyu mwanya noneho ntago imitima yacu ikishimwa cyangwa ngo ubwayo yishime cyangwa yirate ibyo twakoze, ahubwo uyu mwanya imitima yose ihugukire kukwerekezaho amaso. Imitima yose ihugukire kuvuga ngo Data yakoze ibyiza, turamushimye. Nubwo hari ibidukomereye, ariko ibi nanone ntibikwiye kudukura ku mwami, ntibikwiye gutuma imitima yiheba. Ese kuki twiheba? Ese kuki duhangayika kandi tugufite nk'umurengezi uturengera umunsi ku munsi? Imitima yacu igubwe neza kuko tuzi neza ko turi kumwe n'umurengezi. Ntago wababaza umuntu iteka, ariko nanone umuntu akwiriye kwiga gushima. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo imitima yose igire ihishurirwa, itekereze tuvuye he, icuraburindi tuvuyemo, aho tuvuye, ese imitima ni gute yashimye. Hanyuma twese duhugukire kuzamura ishimwe. Isi yose ihangayitse, ibihugu byose bihangayitse, ndetse imitima myinshi ibuze amahoro. Reka muri iki gihe buri umwe wese agira umwanya wo gutuza, aci bugufi, atekereze. Kandi ntibivuga ngo bisabe gusakuza, ntibisaba urusaku n'induru, ahubwo birasaba wa mutima ufata umwanya wo gutekereza, hanyuma ukazamura ishimwe rikomeye, ukavuga uti mbonye Imana, mbonye umwana, umwuka wera bagendagenda mu gihugu cyacu, bagendagenda mu muryango, bagendagenda kuri njye. Reka tubonere umugisha mu gihugu kuko ari isezerano waduhaye ngo tuzabonera umugisha mu gihugu ndetse ku mudugudu. Reka iyi mitima yose itekereje ibi kandi igiye gukora ibi, reka igihugu cyose kiyibonereho ubutabazi, reka isi iyibonereho ubutabazi, ndetse ubwoko bwawe, abahungu, abakobwa bawe nibahindukira, tugahindukira, tukareka ibidutandukanya nawe, tukimika ibiduhuza nawe, uzahindukira uri mu ijuru, uzahindukira uri bugufi bwacu, udukirize isi muri rusange, by'umwihariko udukirize igihugu. Iyo mpamvu iki gitondo tuzamuye ibiganza byacu, tubizamurira imbere yawe, turavuga ngo twe ubwacu
turatsinzwe turatsinzwe nta kindi twirata usibye imbabazi n'urukundo byawe uhereye na mbere suko habaye ubwenge kuko ni wowe butanga suko habaye amafaranga kuko ni wowe yatanga suko habaye ibindi ahubwo habaye imbabazi kandi ziturutse kuri wowe niyo mpamvu iki gitondo ari igitondo cy'umugisha tukita igitondo cy'umugisha gikomeye kuko ni igitondo dutekereje nanone kugirana gusabana kuba bugufi bwawe aho umuntu wese ari ndetse ubwe ndetse nabo bari kumwe ndetse nabe uyu mwanya twakabaye dufata umwanya tukavuga tuti data utubereye maso ariko natwe turi bugufi bwawe kuko icyo data akunda nuko tuba hafi ye tukaba bugufi bwe ntitujye kureye ngo dutangire kujarajaza imitima niba ibyo byose bibaye tube bugufi bwe turarame turebe mu ijuru kuko data ari we wenyine ufite ubutabazi kuko data wenyine ari we utabara kandi ari we utanga ihumure reka imitima yose ku isi yakire ihumure muri iki gitondo reka imitima yose ihumurizwe nawe reka imitima yose yuzure gushima kandi imitima yose yuzure kunezererwa kuko hari ibyiza uturemeye kandi hari ibyiza wakoze na n'uyu munsi tuzi neza ko ibyo byiza bikomeje kuba kuri twe data nyiringabo ibyo tugenera umunsi ku munsi ubitugenere kubw'ineza yawe abafite agahinda ko mu mitima ubakirize imitima ndetse ubaha umunezero kuko nta handi bakura umunezero ababuze ibyiringiro ubaha ibyiringiro kuko nta handi bakura ibyiringiro data imitima ifite agahinda uyimara umubabaro ahubwo uyiteremo umunezero abatarakumenya bahindukire bakumenye abagutuye umugongo bakugarukeho kandi data nyiringabo nta handi ubutabazi bwava nta handi ayo mahoro yava nta handi hava mutukiza abarwaye nta handi hava uhumuriza imitima iri mu buroko kandi nta handi hava gutabarwa kw'igihugu ndetse n'ibyo umwanzi agambiriye by'ingaruka zasigwa n'icyorezo aho benshi bazisanga mu ngaruka zirimo zirabababaza aho ibintu byose byahindaguritse reka buri umwe wese aho ari naho azaba ari azakire gukomezwa nawe kandi nihumure rya utanga ndetse n'uburinzi bwa utanga bikomeze kuba kuri buri muntu wese icyubahiro kibi cyawe data uyu mutima ubabaye hejuru yuko bari turi guhangana n'ibigeragezo hejuru tuko turi guhangana n'ibibazo hejuru tuko turi guhangana n'uburwayi hejuru tuko turi guhangana noneho n'icyorezo kibangamiye isi gitumye isi ijya mu icuraburindi reka uyu mutima nanone kandi ugowe uruhijwe naho utuye reka ugirire impuhwe reka ugire impuhwe kugira ngo uyu muntu yakire ihumure yakire ibyishimo bituruka muri wowe kuko nta handi yakura umunezero akurikije umubabaro afite w'urugeragezeho rw'ubuzima reka yakire ihumure umubiri we wongere gutuza reka umubiri umuhe gusinzira reka ibitekerezo byinshi bihagarare ahubwo abone umwanya wo kuruhuka atuze uwaraye arira yakire umunezero uturutse kuri we muri iki gitondo kandi abagabura ibyawe bose aho baherereye ubahe iby'umumaro byo gutanga by'umumaro kugira ngo buri umwe wese muri iki gitondo yakire ubuzima bushya urakoze data urakoze kugize neza icyubahiro kibi cyawe kandi uburinzi bwawe bukomeze kuba kuri buri umwe wese aho aherereye n'umuryango we
udukirize igihugu kandi utanga umudendezo kuri umubyeyi w'imbabazi, maze abakira umudendezo nabo kandi ntituzarye ngo twibagirwe, ntituzishime ngo twibagirwe. Niba buri wese ari gukorwaho muri uyu mwanya, reka nihabaho no gukira, buri umwe wese azongere gukorwaho avuga ati nongeye kwibuka Imana yakoze ibi. Uwo mutima, iyo mitima uyikangurire kuba muri icyo gihe. Urakoze kugize neza, kineza yawe ice mu maso ya buri umwe wese muri iki gitondo. Nurambura ikiganza, buri umwe wese ahembukira imbere yawe. Urakoze kuri umubyeyi, natwe tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Mana isumba byose, mu izina rikomeye rya Yesu Kristo, amaso yacu tuyahanze kuri wowe, kuko reba banze ryo kwizera kwacu akaba ari nawe ugusohoza. Nta kintu umuntu yabona atagikwiye kuri wowe, kuko nibyo dufite byose, nta kintu umuntu yihaye kiretse ko yakihawe nawe Databuja. Rero mwami, turonka kuva kuri wowe, kandi nibyo duhaye bikaba ari byo kuguhesha icyubahiro n'ubundi. Rero mu izina rya Yesu ndakwinginze mwami, kugira ngo uduhe umutsima w'uyu munsi, ibyo kurya byacu by'uyu munsi, mu izina rya Yesu, kugira ngo ubugingo bwacu bushobore guhaga, tubashishwe kugendura urugendo Databuja. Ndagusabira kuri buri mutima wose ugahanze kwa maso, uwo wose ugutegeye ibiganza mu izina rya Yesu, uwo wose ugufungukiye, uwo wose ugutegereje kugira ngo uwuhaze, kugira ngo uwurengere. Mwami, ijambo ryawe rifitemo ubushobozi bwose, rifitemo ubushobozi bwo gukiza indwara, rifitemo ubushobozi bwo gutanga umucyo ahari umwijima, rifite ubushobozi bwo kubohora uwari uboshye. Rero ndakwinginze kugira ngo umwami wanjye ribashe kutubohora, kuko waravuze ngo tuzamenya ukuri kandi uko kuri kuzatubatura. Rero ndagusabye ngo uko kuri kutubohore. Mucunguzi mwiza, amagambo yawe, ijambo ryawe rizima, iryo wandikishije ukaryohereza mu isi, kandi wavuze ko ritagaruka kuri wowe ridakoze icyo warutumye gukora. Rero uko niko Kristo we jambo rizima atagarutse kuri wowe adakoze icyo wamutumye, ni nako tubyizeye n'uyu munsi mu izina rikomeye rya Yesu. Amen. Nk'uko dusanzwe n'ubundi twigana ijambo ry'Imana, n'uyu munsi nabyo tugiye gukora muri iki kiganiro. Murabizi ko ducukumbura ibyanditswe byera kugira ngo tumenye icyo Imana ishaka kuvugana natwe. Rero uyu munsi umutwe w'amagambo w'ijambo nshaka ko tubusangira n'umutwe usanzwe dusanzwe tumenyereye cyane, usibye ko ndatubimenyereye cyane mu mubiri kuruta kuba biri mu mwuka. Ijambo rivuga ngo mubyare mwororoke mwuzure isi, mubyare mwororoke mwuzure isi. Ni ijambo tubona muri Bibiliya henshi, usibye ko jyewe nibanze ku magambo abiri. Nibanze igihe Imana yarivugaga mu gihe cy'itangiriro, kirema Adamu, hanyuma ikarema iva muri we, hanyuma ikabibabwira. Nuko n'ahandi naho rero abantu bari bamaze gupfa bashize mu isi kubera umwuzure, kubera kugomera Imana. Hanyuma mubo yarokoye ikongera ikabibabwira ariyo Nowa, ari we Nowa n'abana be, nanone rero isubira kubaha iri tegeko. Nayo magambo abiri nibanzeho, ariko cyane atariyo nsobanura mu buryo bwimbitse, ahubwo nita cyane gusobanura ubusobanuro bw'iri jambo. Mubyare mwororoke mwuzure isi. Yesu abaho umugisha. Reka mbanze mbibutse yuko ijambo ry'Imana rivuga igihe cyose, iyo rivuga mu mwuka. Ijambo ry'Imana riri spirituel, ni mu mwuka, ntabwo ari mu mubiri. Rero igihe cyose tuzumva ijambo ry'Imana tukarikura muri context y'umwuka tukarishyira mu mubiri, igihe cyose tuzibuke yuko tutashobora kutubyara umusaruro nk'uwo twifuzaga, kandi kenshi tuzaba twagiye hanze ya context ku buryo dushobora kuzayoba inzira twibaza ko dufite ibyanditswe kandi tutabifite. Kubera yuko Imana igihe cyose reka nkotinge umurongo umwe kugira ngo ubyibuke, uri mu Baheburayo. Reka mparebe mu Baheburayo igice 11 umurongo waho wa gatatu. Reka mbanze mbibutse ko traduction ndimo nkoresha, ndimo ndakoresha traduction ebyiri. Imwe ni ijambo ni Bibiliya yera dusanzwe dukoresha cyane, cyangwa se n'indi yitwa Bibiliya ijambo ry'Imana. Nizo traduction zonyine nakoresheje hano. Reka dusomeho mu Baheburayo 11 umurongo waho wa gatatu. Imana iravuga ngo kwizera Imana
n'abaheburayo 11 umurongo waho wa gatatu haravuga ngo kwizera Imana bitwumvisha ukuntu yavuze maze ijuru n'isi bikabaho. Kuvuga ngo kwizera Imana nibyo bidusobanurira bikatumenyesha ko Imana yavuze gusa par sa parole, kubwo ijambo ryayo gusa yaravuze ivuze gusa bituma isi n'ijuru bibaho. Noneho agakomeza akavuga ngo ku buryo ibyo abantu bareba byakomotse kubitagaragara, ku buryo ibyo abantu bareba inyanja tureba, imisozi tureba, ibintu byose tureba amaso yacu kabideba bikaba ari binini cyane bikaba bikomeye, ntabwo byakomotse kuko Imana yagiye ikagira ibintu ifyonda fyonda, no ahubwo yaravuze biraba. Noneho rero Imana ikatubwira iti rero ibi bintu mureba byose burya byaremwe n'ibitagaragara. Ni nayo mpamvu natwe iyo irimo itubwira igihe cyose itubwira kwita ku bitagaragara, kuko ibitagaragara nibyo bizima. Ni ukuvuga ngo ibitagaragara nibyo biri original, hanyuma ibi bigaragara ni nka fotokopi y'iyo original ariyo yitwa ibitagaragara. Niyo mpamvu dukurikiye nk'iyi text y'insanganyamatsiko twafashe ivuga ngo mubyare mwororoke mwuzure isi, Imana ivuga urubyaro rwo mu mwuka, urubyaro rwo mu mwuka, hanyuma hakabaho n'urubyaro rw'umubiri. Rero urubyaro rw'umubiri ni ikigaragara kirebana n'urubyaro rutagaragara rwo mu mwuka. Rero iyi Imana ivuze ngo mubyare mwororoke mwuzure isi, ntabwo igihe cyose rero ikirimo imininga ishaka kuvuga ari ukuvuga yuko ari ukubyara mu mubiri hanyuma tukuzuza isi. Cyambere yitayeho ni ukuvuga urubyaro rw'umwuka, turaje tubirebe. Iyo Imana ni ukuvuga ngo ni kuri yivuga iti yabwiraga umwami Yesu akabwira abantu ati ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. Abantu baraho bose bafite amatwi, abantu baho baje kumutega amatwi, ntabwo yabagabwira abantu bafite ibibazo by'amatwi, no bari abantu bafite amatwi mazima, ariko akababwira ngo ufite ugutwi niyumve. Ntabwo ari kuriya gutwi yabagabwira kuriya kugufatika kuriya kurebeka kurebekana, ahubwo yabaga arivuga ugutwi kutaboneka, kuko ugutwi kutaboneka niko gutwi kuzima kwabyaye uku gutwi kuboneka. Umuntu ashobora kuba afite ugutwi kw'imbere, ni ukuvuga ngo kumwuka, hanyuma niyatagira uku kumubiri ntacyo byaba bimaze. Ariko umuntu afite ukumubiri akaba atagira ukumwuka, yaba ari umuntu wo kubabarirwa iteka ryose. Rero niyo mpamvu iyo umuntu ari muzima mu mwuka, niyo rero yaba apfuye mu mubiri nta kibazo cyaba gihari, kubera yuko uri muzima mu mwuka azabaho iteka, ntabwo azigera apfa na rimwe. Ariko ibintu byose byo mu mubiri ntabwo ari iby'iteka, byo ni ibintu bimara akanya gato. Ni nako Bibiliya ivuga isomyo mu Bakorinto wa kabiri ku gice cya 4:18, Bibiliya iravuga ngo noneho ngo ntitwibanda ku bigaragara ahubwo twibanda ku bitagaragara, kuko ibigaragarira amaso bimara igihe gito, naho ibitagaragarira amaso ari iby'iteka ryose. Ubwo ahangaha abo yarimo abwira ngo ntabwo twibanda, ni wo wivugaga akivugana na bene se bandi bamaze gusobanukirwa batakira abanyamubiri, batakita ku bintu bya fotokopi, ahubwo bitaye kuri originalite. Aravuga ati rero ubwo twebwe tumaze kubimenya, noneho ntitwibanda ku bigaragara ahubwo twibanda ku bitagaragara, kuko ibigaragarira amaso bimara igihe gito, naho ibitagaragarira amaso n'iby'iteka ryose. Ni ukuvuga ngo ibigaragarira amaso nk'uyu munsi tubona umuntu tukavuga ko ari muzima, kuko tumubona agenda akavuga tukumva akanyeganyega akagira ibyo abaganga bita les signes vitaux, ibimenyetso byerekana ko ari muzima. Me uwo muntu azamara imyaka 120 uko niko kurama kwe. Ariko uwo nguwo rero urumva ibyo bigaragara n'iby'igihe gito, ariko rero ufite les signes vitaux spirituels, ufite ubuzima bw'umwuka, we afite ubuzima bw'iteka, ntabwo ari ubw'aka kanya gusa.
n'ubwiteka. Niyo mpamvu rero iyo umuntu amaze kubisobanukirwa atababazwa, ntababazwa cyambere nibyo adafite mu isi bifatika, ahubwo arwanira no kugira ngo atunge ibyo mu isi idafatika, abe umutunzi kuri byo. Rero icyo gihe satisfaction cyangwa kunyurwa kuba kuzuye, Bibiliya ivuga ngo umunyabwenge n'uzi kwita ku iherezo rye. Rero niba ibyi ibifatika cyangwa ibirebekana n'amaso bizamara igihe gito, ni ukuvuga ngo utekereza rero nyuma y'iherezo ryabyo bizagenda bite, nyuma y'iherezo yagiye wowe mu mubiri bizagenda bite, nyuma y'iherezo y'ibyo mfite mu mubiri bizagenda bite. Noneho rero bigatuma nshakisha ibitazagira iherezo. Aho rero ni ko umuntu abera umunyabwenge, naho Imana yavuze ngo umunyabwenge n'uzi kwita ku iherezo rye. Niyo rero nanone Imana irimo ivuga iti mubyare mwororoke mwuzure isi. Urwo rubyaro irimo ishaka kuvuga ni urubyaro rw'umwuka, ntabwo ari urubyaro rw'umubiri, kuko urubyaro rw'umwuka nirwo rutazashira iteka ryose, nirwo uzabyara ntubyicuze n'umunsi warimwe, kuko wabyaye umwana akaba umunywarumogi cyangwa akaba n'ibindi byose, ahubwo uwo mwana w'umwuka kuko wamubyariye muri Kristo, wamubyaranye n'umwami Yesu kubw'umurimo wamukozemo, ariko nanone ukoreshejwe n'umwami Yesu. Uwo rero n'umwana n'amaronko yawe y'iteka ryose, mubana muri iyi si mukazanabana no mu bwami bw'iteka. Urwo rubyaro akaba ari rwo Imana yarimo ivuga iti rero urwo rubyaro n'urwo nshaka ko ari urubyaro ndifuza ko mwororoka dans ce cadre, mukororoka mubyara urubyaro ruboneye, hanyuma kandi urwo rubyaro rugashobora kuzura isi. Yarimo abivuga urwo rubyaro ukuntu ashaka ko rumera, reka dusome muri mu itangiriro, mu gitabo cy'itangiriro igice cya mbere umurongo wa 28, nababwiye turasoma no ku gice cy'icyenda n'iyi 20 nakoresheje nka base kugira ngo dushobore kumva umutwe w'amagambo y'ibyo turimo twiga mu byare mwororoke mwuzure isi. Imana iravuga, turi mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 28, Imana iravuga ngo Imana ibaha umugisha irababwira iti mubyare mugwire mwuzure isi yose. Donc Imana ibaha umugisha irababwira iti mubyare mugwire mwuzure isi yose, hanyuma ntabwo muzayuzura gusa, ahubwo muyitegeke, mugenge amafi, inyoni, ibisiga n'ibikurura inda hasi. Ni ukuvuga ngo uru rubyaro Imana ishaka yuko Adamu na Eva babyara, kuko nibo yari imibwira hano, yari imaze kubaha umugisha irababwira iti rero nifuza ko mubyara, nifuza ko mugwira, nifuza ko urubyaro rwanyu ruba rwinshi rugashobora kuzura isi, hanyuma rwuzuye isi rukaba rwuzuye isi ruri muri dominion, ruri mu butware, rutegeka isi, ruyiyoboye neza. Wibuke Imana yari yashyize umuntu muri Eden kugira ngo ategeke, atware. Ni ukuvuga ngo nk'uko Imana itwara mu ijuru, umwana w'umuntu ashobora gutwara isi. Biratangaje kubona nk'uyu munsi tuba tugeze kuri faze aho isi isa nk'idutwara, aho kugira ngo twebwe dushobore kuyitwara. Kubera misunderstanding, kubera yuko twabyumvise nabi tukagira ngo iki Imana yatubwiye cyo kubyara no kuzuza isi, ngo nikirebana no kubyara kubyara abana benshi fizika, kubyara abana benshi mu buryo bw'umubiri, hanyuma tukaba byatura tukagira miliyari, tukaba tugeje kuri miliyari sinzi niba zigeze muri zingahe, ariko menya mperuka zari 7 n'ibindi. Urumva noneho abantu bakaba aribwo bumva yuko bakoze iki Imana yabibabwiye, ariko ntabwo ari byo. Imana urubyaro irimo ivuga ni urubyaro rw'umwuka rushobora gutegeka isi rukayigenga. Ni ukuvuga ngo amafi, iyo Imana ivuga amafi mubyumve ntabwo ari za balene na za tirapia irimo ivuga, kuko iyo iri yongera kuvugana na Petero aramubwira ati jyebo nzakugira umurobyi w'abantu, yivuga amafi akavuga ngo ubwami bw'Imana nabugereranya n'umuntu ushugunya urushundura mu nyanja akagura amafi, hanyuma amazima akabikirwa ubugingo bw'iteka, hanyuma andi agatwikwa.
rero ubwo urumva yuko imvugo abavugamo ntabwo ari mu buryo bw'umubiri, ahubwo ni mu buryo bw'umwuka. Ni amafi kuko Imana iyivuga inyanja, inyanja yita nk'isi, isomye umuntu mu byahishuwe ku gice cya 14 ngo murongo wa 15, aho Imana ivuga ngo barimo babwira Maraya bari ba Yohana yari yeretswe Maraya ari ku mazi menshi. Imana rye Maraika agenda musobanura aramubwira ati ya mazi menshi wabonye Maraya yicayeho, ati rero ati namuko namateraniro namahanga yose n'indimi zose. Urumva ko ni uruvange rw'isi muri rusange. Icyo rero niki Imana yita amazi, muri ayo mazi hakaba harimo amafi, ariko hari amafi yarobwa akaroberwa ubugingo bw'iteka, andi rero ntashobora gusingira ubugingo. Wafata n'urundi rugero, hari ya Ezekiel ahanura akavuga ati rero amazi yasohokaga mu rusengero yatembeye mu mazi, icyari kizima mu mazi gishobora kubaho. Imana idufashe kugira ngo dushobore kumva rangaje y'Imana, kugira ngo dushobore kuba abantu bari spiritual, kuko abanyamwuka nibo bazabona Imana. Imana ni umwuka, yaravuze ngo n'abayishaka bagomba kwishakira mu mwuka no mukuri. Rero turagomba kumva ibintu by'umwuka, nibwo dushobora gusingira mindset y'Imana kugira ngo dushobore kugendana nayo. Iyo ivuga inyoni ikavuga ibisiga, ce sont des esprits, n'iyindi myuka yindi nabyo wenda niba nk'uko tuzabivuga, nibi bikururinda. Murabizi ko na Satani bamubwiye kukururinda ariyo ya nzoka yo muri Eden. Okay, reka tugerageze gusobanura iki cyanditswe uko Imana yababwiye. Urumva batware ibyo mu isi babitegeke. Iyo ukomeje ukarusoma ukagera ku gice cya gatatu ugeze ku murongo waho wa 16, hano hakurya Bibiliya iravuga ngo ubwo ahangaha bari batarakosa, hano tumaze gusoma, ariko hano hirya bari bamaze gusukosa ku gice cya gatatu. Noneho rero Imana ije ibabwira consequence cyangwa ingaruka zigiye kubabaho zigendanye no kuba bagiye muri désobéissance. Hanyuma Imana yababwira ngo rero ngo ibwira umugore ngo azagira imibabaro myinshi mu kubyara, azagira imibabaro myinshi mu kubyara, hanyuma kandi ukwifuza ko kuzerekera ku mugabo. Okay, urumva imibabaro yo mu kubyara, urumva ikibi cyari cyamaze kwinjira mu isi. Iyo kimaze kwinjira mu isi rero, cyari cyinjiye mu muntu kandi cyinjiye mu isi. Ni ukuvuga ngo rero kugira ngo wa muntu ashobore kubyara ubuzima, ashobore produire ce qui est de la vie, ashobore gutanga ikiri cy'ubuzima. Ni ukuvuga ngo uyu munsi iyo ndimo nkuvugisha nkakubwira ibyiza, nkakubwira narangaje nziza, mba nteye ubuzima muri wowe, ariko nshobora no guteramo urupfu muri wowe pe, kubwo kuza nkakubwira nabi, nkakubwira amagambo agushwanyaguza, nkaku ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo. So ni ukuvuga ngo rero muri za action na reaction zacu, mu byo dukora mu buryo bumwe cyangwa ubundi, twaba tubikoresheje amaboko yacu, twabikora mu ntekerezo zacu, twabikora mu mivugire yacu, twabikora, ibyo dukora byose bitanga ubuzima cyangwa bigatanga urupfu. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo umutunzi mwiza atanga ubutunzi bwiza bwo muri we, ariko n'umubi agatanga ububi bwo muri we. Yavuga ibiti uko biproducer, murabizi ukuntu Yesu abisobanura, ntabwo nshaka kubijyamo cyane. Urumva rero nshaka gusobanura kuri iyi mibabaro yavuze uyu mugore azagira kubwo cya gicumuro yamaze gukora, nuko nyuma y'igicumuro byadusabye kugira ngo duproduise icyiza muri twebwe habyare gukora ibyiza, bidusaba kwitanga kuko twamaze guteramo ikindi giti kibi cyane, aricyo icyo giti cy'ubwenge bwacu bwa kamere. Hanyuma rero bushaka gupinga ubushake bw'Imana, dushaka kumenya Imana selonu, kumenya Imana dukurikije twebwe, tudashaka kuyimenya dukurikije Imana uko Imana iri. Noneho rero bisaba rero kugira ngo twubahe Imana ko dusa nk'abajya kugise tout le jour. Nk'uburyo nk'iy'Imana ivuze, urugero nka Yesu akavuga ati umuntu nashaka kunkurikira yiyanguke, afate umusaraba we ankurikire uko bukiye uko bwije. Icyo ni igise. Icya mbere kwiyanga ubwawe bwabyo ni igise, ni ububabare, ni ukwibwira oya, ni ukwihakanira, ni ukwitsinda wowe ubwawe. Birakuvuna, ariko kugira ngo ushobore rero, kugira ngo ubyare ubuzima muri wowe,
biragusaba kubikora kugira ngo haboneke icy'ubuzima he kuguma kuboneka icy'urupfu muri wowe. Ubwo nyine niko utangira kubyara ubuzima. Iyi Imana ivuze ngo umuntu yitangire ngo uwitangira mu mutima we niwe ufite le fruit de l'esprit, kwitangira mu mutima ikaba ari imbuto y'umwuka. Urumva kwitangira mu mutima rero umuntu akakukorera ibintu ukaba wakabaye uhita umusubiza comme tu veux, ukamusubiza nkuko ubishaka, ukamubwira nkuko ubitekereza, ariko ukaba uri obligé kwitangira mu mutima kuko ariko Imana bivuga. Kuko ivuga ati rero ineza ihusha uburakari, mutima utinda kurakara uniho w'umunyabwenge. Ni ukuvuga ngo ukagomba kubahiriza ibyo byanditswe byose. Icyo gihe rero urumva niho rero usa nkaho urwana n'igise muri wowe kugira ngo ubone uko muri wowe abyara ubugingo. Ubugingo kuri wowe ni ukuvuga mugenzi wawe. Iyo ni inzira ya buri munsi ducamo, duca mu bise bya buri munsi kugira ngo dushobore kubyara ubuzima muri twebwe tutabyara urupfu. Hanyuma no kwifuza kose rero nanone kuba kwerekeye ku mugabo wacu, kubera yuko nanone ibyo twari dufitiye ubuntu nabyo twarabiteshejwe kubera imico yacu, bituma rero igihe cyose tugomba guhamana amaso yacu yerekeye ku mutware wacu ariwe Kristo, tukamwerekezaho amaso yacu, kwifuza kwacu kukerekera kuri we kugira ngo duhame mu buzima bwuzuye mu izina rya Yesu. Okay, ariko nimwibuke Timoteo wa mbere gice cya kabiri umurongo wa 15, Bibiliya iravuga ngo uyu mugore wa ufite nakunongeyeho kugira ngo ukunde nako ukumve. Uyu mugore yarabanje ahabwa isezerano ryo kubyara akagwira akuzuza isi, nyuma akosheje bamubwira yuko ntabwo bamuciye ku kubyara, ahubwo bamubwiye ko rero kubyara bije mu mubabaro. Hanyuma Bibiliya ikavuga Paul yabwira yandikira Timoteo wa mbere gice cya kabiri umurongo wa 15, aravuga ngo aramubwira ntabwo ndimo masoma ngiye kugahakotinga nk'uko mpazi. Aramubwira atangira avuga ku murongo wa ubanziriza uyu ufite ubwo ni wa 14, akavuga ngo Adamu ntabwo ari wowe wakosheje, ngo ahubwo wakosheje ni Eva. Ngo rero ngo niyo mpamvu rero Eva ngo umugore ngo azakizwa mu ibyara. Ni mvugo iri mu mwuka, ntabwo ari mvugo yo mu mubiri, kuko ari mu mubiri ntabwo ari ukuvuga ngo rero ngo umuntu utabyaye ntabwo azigera akizwa ibyaha bye. No, oya, ahubwo ni ukuvuga ngo uyu Eva, ni mvuga Eva, muze kwibuka yuko Eva ari prototype. Adamu Imana imwita nyine Adamu wa mbere, akaba ari we Adamu, ariko Yesu yaza akaza ari Adamu wa kabiri. Eva rero uriya umugore wa Adamu wa mbere nabo bakaba bari igishushanyo mbonera cy'ukitorero, nanone ari we mugore wa Adamu wa kabiri. Ukuriya mubona muri Eden byasabye Imana yuko ariko ndaje mbigireho mukanyereka mbe sava ndaje mbigireho reka manze nisobanurire kino cyanditswe kiri muri Timoteo wa mbere gice cya kabiri umurongo wa 15. Aramubwira aravuga ngo Eva uyu ngo azakizwa mu ibyara. Ni ukuvuga ngo twebwe nk'itorero ry'umwami Yesu ari twe turi representation ya Eva. Nta kindi dukizwa mu ibyara, dukizwa muri kwa kundi kwemera kujya kugise, kwemera kwihakanira ubwawe, ukemera kwigomwa, kwiyambura umuntu wa kera uhemerezwa n'ibyaha, ukemera kudakora ibibi nyamara kandi nawe ufite ubushobozi bwabikora n'ababikora batakurusha ubwenge, ariko wowe ugahitamo kutabikora kubw'umwami wawe. Aho rero urumva ujya kugise cyo kugira ngo wowe ubyare ubuzima, ubyare ikiri cy'ubuzima kitari cy'urupfu igihe cyose, kugira ngo utungane, kugira ngo ushobore. Iyo washoboye kwitegeka ni nako ushobora kwasujetisa no gutegeka isi.
Ibyo rero wikorera kuri wowe ukabibwiriza n'abandi kubikora ukaberera n'imbuto zo kubikora mu izina rya Yesu ukagirana puissance imbaraga z'Imana zikorera muri wowe zibasha kubibakoresha ziturutse muri wowe kubwa impartation iguvaho ibyo ngibyo nibyo Bibiliya rero yita kubyara mu izina rya Yesu. Okay, reka nkoreshe ikindi cyanditswe icyo nababwiye muri mwitangirira igice cy'icyenda umurongo wa mbere. Ahangaha hari hamaze iminsi hari umwuzure, ni ukuvuga ngo abantu bari barabaye babi mu isi, hari harajemo n'abari abibijeya bibihangange cyane, hanyuma isi ibambi abantu bari bayuzuye ariko badashimishije Imana, kuko Imana ntabwo yitaye ku bantu buzuye isi ko muvurevure, nkuko tuvuga ngo dufite miliyari ngo zingahe ngo zirindwi cyangwa umunani je ne sais pas. Ntabwo ibyo ngibyo aribyo bihangayitse Imana, kuko yavuze ngo urubyaro yifuza mu isi ni urubyaro ruyubaha, ni urubyaro rutwara isi, ntabwo ari urubyaro isi itwara, ni urubyaro ruyubaha, ni urubyaro rutwaye isi, ni urubyaro ibiri mu isi biyoboka. Rero iyo itarubonye iguma ivuga ko nta rubyaro ifite, ibyo bindi ifite ntacyo biba bimaze irabirimbura. Niko rero nanone yarimbuye ku gihe cya Nowa, abantu bari buzuye isi ari benshi cyane, ariko irabarimbura. Irangije yongera kubwira Nowa ari iyi passage tugiye gusoma muri mu itangiriro igice cy'icyenda umurongo wa mbere. Imana haravuga ngo Imana iha umugisha Nowa n'abahungu be, irababwira iti nimubyare mugwire mwuzure isi. Urumva ibabwiye amagambo nk'ayo yabwiye Adamu na Eva mbere, nimubyare mugwire mwuzure isi. Hanyuma kuri verse ya kabiri none ikongera ikababwira iti rero ibinyamaswa byose bibe sumi bibagandukire. Amen. Urumva Imana igihe cyose cyurimo yifuza urubyaro irimo ishaka, ntabwo ari urubyaro ruri fizike ruri yatubyara rubyarwa no guhura k'umugabo n'umugore. Murabyibuka igihe Nikodemu yazaga kuri aje kwa Yesu amubwira yashaka kumva ibigwami bw'Imana, hanyuma Yesu aramubwira ati ariko rero ati ntabwo ndabona mutazinjira mu bwami bw'Imana, ati kubera yuko kugira ngo umuntu yinjire mu bwami bw'Imana nuko avuka ubwa kabiri. Undi aramubwira ati ese ubona asubira mu nda ya mama nkasubira nkavuka? Toya, ati cyabyawe n'umubiri n'umubiri, n'icyabyawe n'umwuka n'umwuka. Ati rero mbabwira kuvuka ubwa kabiri nuko nshaka ko mubyarwa n'umwuka. Urumva noneho rero yasobanura ibintu birebana no kubyarwa n'umwuka, arabivuga nk'isomye nk'ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere, aravuga ngo abamwizeye bose bakezimira izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Noneho agasobanura ukuntu babaye abana b'Imana, akavuga ngo rero ngo kuko abo ngo ntibabiyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore, ngo ahubwo babyawe n'Imana nk'uko Imana yabishatse. Abo rero muri ubwo buvuke bwa kabiri nabwo Paul ajya subiramo nanone iyo yandikira Abakorinto ibaruwa yabo ya kabiri ku gice cya gatanu umurongo wa 16, akavuga ngo kuko nta muntu n'umwe tuzongera gutekereza dukurikije amasekuruza, ngo nubwo na Kristo ariko twamutekerezaga. Urumva ntawe tuzatekereza kudukurikije amasekuruza, kuko ubuvuke yabonye budaturuka mu masekuruza, ahubwo ni ubuvuke bw'uko yabaye umwana w'Imana. Rero urwo rubyaro rero rw'abana b'Imana ni rwo Imana yifuza mu isi, kuko ni rwo rwashobora gutegeka isi, ni rwo ibiri mu isi byashobora kugandukira. Ariko umuntu ntabwo bizigira bimugandukira n'umunsi warimwe, ahubwo byamurya bikanamwangiza, kuko ntabwo bimutinye. Noneho rero iyi Imana rivuga uru rubyaro yifuza, yagumye kwifuza rukaba rwuzuye isi ku gihe cya Nowa, ariko ikarwanga urwo ngurwo uruhari urwo ruri fizike ikabirasha kuri spirituel. N'uyu munsi Imana irabwira itorero iti ndashaka ko mubyara mukororoka mukuzura isi. Ariko ubwo urumva tubyumve rero mu mwuka bitari mu mubiri, reka munyumve neza hatagira umuntu uri bwibaze yuko ndi contre abantu babyara. No, ushaka kwibyarira abana icumi c'est bon, it's good, nta kibazo, uzabatunga bagaburire ni byiza nta kibazo, unabishoboye kubyara na 20 abana benshi barashimisha ni byiza, ariko gusa ntuzavuge yuko urimo bikora mu izina ry'Uwiteka, kuko mu izina ry'Imana ho birasaba rero kubikora mu buryo buri spirituel.
uba nubabyara kuko ushobora kubyara abana hari ushobora kubyara kuba tarabyaye numwe nge kuguha urugero Daniel nta mwana numwe yabyaye ba Paul nta mwana numwe fizike yarafite ariko afite urubyaro rutagira uko rungana iyo yandikira itorero rimwe ryonyine mu matorero menshi yabwirizaga abwira itorero ry'aba Galata iyo bari basubiye inyuma yarabwiye ngo bana banjye batongo ngiye gusubira kongera gusubirira kubise ngo ngiye kongera kuramukwa kugeza ubwo Kristo yongera kubaremerwamo urimo urabyumva rero ukuntu yari umubyeyi uhora kugise ufite abana bagana gute abo ngabo ni bamwe n'itoro ry'abagaratiya ndimo nkubwira so rero umwami wacu wenyine nta bana yigeze abyara mu isi ntabo ariko ibyanditswe biravuga muri Izayi muri Yesaya 53 haravuga ngo ubwo azitanga ku gitambo cyo gukuraho ibyaha azabona urubyaro rwinshi urwo rubyaro rw'Imana yifuza urwo ni rw'Imana ishaka nirwo rushobora gukiza isi nirwo rushobora kwa sujetisa za guhosha no gucubya imiyaga n'imiraba yose izukuka mu isi uyu munsi ariko urundi rubyaro rw'umubiri rero ahubwo ruzakorira isi niho ushobora gusanga rero none ko warabyaye babana benshi ukagira ngo wababyariye Imana ahubwo ugasanga wababyariye isi bagahinduka urubyaro akahinduka urubyaro rw'inzoka kubera ntabwo ntibugeze wumva pense y'Imana igitekerezo cy'Imana hakiri kare kuko harya abisirayeli bari bazi ko ngo ari abana b'Imana kugice cy'umunani cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana babwira Yesu bati ntabwo turi ibi byarwo twebwe haravuga ati muri abaso satani ntabwo bigomba kuba byara batunguye cyane kubona babwira ko ari abase satani kuko bari biyemeje neza bahagaze imbere ye bamubwira bati twebwe ntabwo twese turi ibi byarwo dukomoka kuri Aburahamu umwe wacu duko turi ntabwo turi abantu bahandi bakure turabindani ati muri abaso satani kubera yuko ibyo so yifuza nibyo mukora ni kuvuga ngo niba rero ibyo satani ashaka ari byo urubyaro rwanjye rukora mu byukuri mba narabyariye shitani aho kubyarira Imana ni inshingano zikomeye cyane ku babyeyi no kubyara mu mubiri encore une fois ko ugomba kumenya yuko kukubona abantu bazi guspendinga ubutunzi bwabo n'umwanya wabo n'ibintu byabo byose bakabispendinga kuri education nziza umwana akajya muri America umwana akajya hehe akamutangira amafaranga menshi mu mashuri ahenze mu bintu bihenze cyane ati ntacyo nakuyimira umwana ariko ikintu cyiza cy'ambere wamuha ni kumwigisha umwami Yesu no kumutoza kutishushanya n'isi y'iki gihe ahubwo agahindurwa mushya mu mwuka w'ubwenge bwe kugira ngo akure ari umwana w'Imana nicyo kintu cyonyine wakabaye spendinga cyane kuri we kuko kenshi uzasanga nibyo umuspendinga ho utazi na destiny y'ubuzima bwe ari igihe uspendinga amashuri ahenze cyane bikaba ari ibintu atazigira akoresha no mu buzima bwe ariko iyo umuspendinze ukamfata umwanya kumujyana muri Yesu amuyobora neza amwerekeza ku cyerekezo cy'ubuzima kigendanye n'umuhamagaro Imana yamuhamagaye mwibuke umutwe w'amagambo wacu tubyare twororoke twuzure isi ariko mu buryo bw'umwuka atari mu buryo bw'umubiri okay deka nsome ubundi murongo umwe usobanura uburyo Imana ivuga ngo Imana yifuza urubyaro ruyubaha ndasoma muri Malaki igice cya kabiri umurongo wa 15 aho Imana ivuga ngo mbese ngo ntiyaremye umwe naho yari ifite umwuka usagutse mbese ntiyaremye umwe naho yari ifite umwuka usagutse noneho yarangiza urumva ni text cyangwa ni passage ibivuga mu buryo ibivuga muri confirmation mu kubyemeza ariko igashyiramo n'utubazo iyo ushyize mu tubazo rero kandi ukadusubiza biba ari kugira ngo umwumva umubarize icyo yakabaye yibaza nanone rero kimusubize kugira ngo rero ashobore kumva cyane niho baza rero ngo mbese ntiyaremye umwe naho yari ifite umwuka uhagije usagutse voilà n'usagutse ntabwo aruhagije naho yari ifite umwuka usagutse icyatumye iremo umwe n'iki nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana icyatumye iremo umwe nubwo yari ifite umwuka usagutse
kwari kugira ngo izabone urubyaro rwubaha Imana. Agakomeza akavuga ngo nuko rero murinde imitima yanyu hatagira uriganya umugore wo mu busore bwe. Iki cyanditswe ntabwo kiri mu mubiri, kiri mu mwuka. Imana hano yarimo ivuga igihe yaremaga, reka tujye hari ya muri creation ijya kurema, yari ifite ubushobozi bw'uko yakabaye ikora ibikanka byinshi, nka kuriya yakoze igikanka cya Adamu, ariko yarangiza akagomba kumuhumekeramo umwuka kugira ngo abe ubugingo buzima. Urumva rero yari ishobora gukora ibikanka byinshi cyangwa igakora ibikanka nibura na bibiri, igakora reka tuvuge bibiri, igakora igikanka cya Adamu, igakora n'igikanka cya Eva, kuko yari ifite umwuka usagutse. Ariko ntabwo ariko yabikoze, ahubwo yakoze igikanka cya Adamu gusa, hanyuma Eva yararemewe muri we, yari muri we imbere, kugira ngo rero Eva azave muri Adamu. Ngo ibyo ngibyo rero yabikoze kuko yari ifite, ngo yabikoze kuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana. Ariko mwibuke Adamu na Eva ni aba prototype, ni ibishushanyo bishushanya Kristo. Nibyo nari ndimo mbabwira ngo nka kuriya mubona Adamu, Eva yagombye kumuva mu rubavu, byasabye ko Adamu ngo yagiye mu bitotsi by'igihe kirekire. Ubundi Bibiliya ivuga iby'ibitotsi by'igihe kirekire mu mvugo y'umwuka, iravuga iyo twapfuye abizera, Bibiliya ivuga ngo ntabwo barasinziriye. Ngo niko ibyita. Rero na Yesu byamusabye gusinzira, byamusabye urupfu kugira ngo itorero rye rishobore kumuvamo, kuko ari ku musaraba yatwireherejeho, hanyuma twaboneye ubuzima bwacu rero muri we. Niko rero Adamu asinzira kugira ngo Eva bashobore kumumukuramo, na Yesu byasabye urupfu rwe kugira ngo itorero rivuke muri we. Okay, hanyuma rero Imana intabwo rero Adamu ngo nk'igishushanyo, ari byo ngiye gushingiraho, ngiye gushingira kuri Kristo, kubera ko uwe niwe reyalite, Adamu yari igishushanyo nyine. Yesu rero Bibiliya iravuga ngo nubwo ifite umwuka uhagije, ntabwo yaremye babiri, yaremye umwe igira ngo itorero rizave muri Kristo. Ariko icyo yabishakiraga kwari kugira ngo nuvukira muri Kristo utaremwe ukwawe, ahubwo uvukiye muri Kristo uvukana karemano ka Kristo, ube umenye ko ari we gitare ukomokaho, umenye ko ari we gitare wasatuweho, hanyuma rero ugume igihe cyose ugana kuri originalite yawe, ku nkomoko yawe, aho ngaho aba ariho ukura isoko y'ubuzima bwawe, aba ariho soko ujya kunywaho amazi yagutunga iteka ryose. Kuko Bibiliya iravuga ngo Adamu yari ngo ubugingo buzima, ariko Kristo ni umwuka utanga ubugingo. Ni ukuvuga ngo rero niba ushaka ubugingo, uragomba kwikonekta kuri uwo mwuka kugira ngo ugume ubone ubugingo. Ibyanditswe biravuze ngo nubwo yari ifite umwuka uhagije, ariko yagombye kurema umwe ari we Kristo, kugira ngo ibindi byose bimukomokeho, abe isoko ikomokwamo n'abantu bose, kugira ngo noneho abamukomokamo bose bazabe urubyaro. Uyu munsi nimbwiriza ubutumwa nkomoka muri Yesu Kristo, abo mbyaje ubutumwa bwiza bazavuka basa nk'uko nsa, ari urubyaro rukomoka kuri Kristo. Kuko Imana izi Kristo ntabandi bantu izi, urubyaro rumukomokamo rero rwo ni rwo rwacunguwe, hanyuma urwo ngurwo rero rushobora kubona ubuzima rububoneye muri we. Urwo rubyaro rero ni rwo rwa rundi yahoze avuga ati urwo rubyaro ni rwo rushobora gutegeka isi, urwo rubyaro ni rwo rushobora kuyobora isi, urwo rubyaro ni rwo rushobora kwa sujetisa cyangwa gutegeka no kuyobokwa n'ibikururuka n'ibintu byose bigashobora kuyoboka, akabigiraho memize cyangwa akabigiraho ubutware, akabigiraho ubushobozi, hanyuma kandi agashobora gukorera isi iby'Imana ishaka ko akora. Urwo rero ni rwo rubyaro Imana yabwiye Adamu, Adamu wa mbere mu buryo bw'igishushanyo, hanyuma nibyo ibwira Yesu, aravuga ngo Mana warantumye nanjye mbatumye mu isi, hanyuma batumye ntibagenda bonyine, ati nzabana namwe kweza ku mperuka y'ibihe, abahinduriye benshi ku bukiranutsi bakaba ari abo ngabo bazashobora kwaka nk'inyenyeri, babyaza abandi ubutumwa bwiza igihe cyose, kugira ngo haboneke urubyaro rwubaha Imana mu isi, urwo rukaba ari rwo rubyaro rw'umucyo, rukaba ari rwo rubyaro rugize umunyu w'isi ruyiha test, rutuma igira saveur, igira uburyohe
nibwo batuma ugira uburyohe, nibwo butuma iba mu mucyo, nibwo urwo rubyaro rwonyine n'iryo rwo rwajya rushobora, ariko rwa rundi rundi rutari rwa rundi rwubaha Imana, urwo ntabwo tuzi ibyo rukora. Icyo nzi cyo nuko rusenyana hamwe n'isi, isika rusenya na rwo rukayisenya, ubwo bagafatanyaho ngaho. Rero urwo Imana yadutumye kubyara n'urunguru, muri uru rubyaro rero ahangaha muri iyi processus y'Imana, ikintu kizo cya mbere nuko nta bugumba buhari mu kubyara mu buryo bw'umwuka. Nta bugumba buriyo. Umuntu wese waba akomoka mu rubavu hari ari umwami Yesu aba ashobora kubyara, nta bugumba buhari. Icyo ni kimwe. Ni buriya ni nacyo kiriya cyanditswe Imana igivuga ngo nta ngumba ngo kuko nta ngumba muri Isirayeli, nta ngumbi zabo muri Isirayeli. Ibi biri spirituelle, ntabwo biri charnel. Kenshi abantu tujya tubisenga tukabisaba Imana twishingikirije kuri iryo jambo ngo nta ngumba mu Isirayeli, ariko tuba turi kotinze in a wrong way. Ntabwo riba ari uko nguko riri quoted. Nta ngumba n'imwe ishobora kubaho mu bwami bw'Imana mu kubwiriza ubutumwa. Umuntu wese ukomoka kuri kiriya gitare wese aba afite ubuzima, aguma butanga amasaha 24 kuri 24. Ni ukuvuga ngo ntabwo hajya habaho gucura imbyaro hariya mu bwami bw'Imana, aho ngaho mu kubyara rwa rubyaro rwiza, rwa rubyara Imana itusaba. Kuko iyo usomye nka Zaburi ya 92 umurongo wa 15 haravuga ngo bazagumya kwera, ngo no mu busaza bazagira amakakama menshi n'itoto. Urumva nta gusaza kubayo kubera yuko ntabwo ari ibintu by'umubiri, ni bya bindi by'umwuka. Kandi urubyaro rwabo ntabwo ruburi cyo rurya, niyo wabyara indahekana ari nako binagenda. Muri iyo usomye ubuhanuzi bwa Isaiah 66 umurongo w'8 haravuga ngo mwari mwabonaho ngo biba ngo yuko ngo ishyanga ryavuka umunsi umwe, ishyanga ryose ngo ryavuka umunsi umwe, ngo kuko ngo Siyoni ngo gitangira kuramukwa, ngo ahisa byara ishyanga ryose. Rero ni ukuvuga ngo aho ngaho umuntu ashobora kubyara abana batabarika, kandi abo bana ntabwo babura icyo barya kubera ko bahora banywa ku gitare cy'ubuzima, igitare cy'amazi y'ubuzima aricyo Yesu gihora kigendana nabo ibihe byose, nkuko ijambo ry'Imana ribitubwira. So Imana idufashe kugira ngo twumve neza uru rubyaro, kandi dushobore kubyarira ubuzima, tubyare urubyaro ibintu tutazicuza, ibintu by'umwuka. Kuko abanyabwenge bazi kwita ku by'umwuka kubera ko iby'umwuka bizahoraho, ntabwo bita ku bintu biri ephemere by'umubiri, kuko iby'umubiri ni ibintu by'akanyabwanya. Ni ukuvuga ngo sera photocopy, ahubwo bita kuri originalite. Abo ngabo rero ni abantu bamaze kumenya aho bava n'aho barimo berekeza, bakamenya rero n'umuhamagaro bahamagawe ku Mana uwari wo. Yesu abagirire neza. Ndimo ndasoza, ariko nagira ngo twongere twibuke kuri ibi Imana itubwira kubirebana n'uku n'ibise bitubashisha kugira ngo tubyare, twororoke, twuzure isi. Mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 16 umurongo wa 20 yisomye kugeza kuri 22, Yesu igendaga kujya ku musaraba yabwiye abigishwa be, ababwira ati mufite agahinda, aterega ati umugore yenda kubyara, ati amaze gufatwa n'ibise, abababara, ataka, atari ko iyo umwana amaze kuvuka, ati ntabwo yibuka ukuntu ibise byari bimeze, ati kubera ko umwana aba amaze kuvuka mu isi, ati namwe ubu murababaye murarira, atari ko umunezero wanyu uzaba mwinshi ubwo muzaba mubonye ko la raison ikiza cy'ibyo mwakoreye icyo kujya ku musaraba kwanjye kwari kugira ngo mucungurwe. Iyo rero ni processus ducamo igihe cyose iyo tuzi impamvu z'imibabaro dushobora gucamo, zo kwigomwa dushobora gucamo, zo kwitanga dushobora gukora, tureba umusaraba w'umwami Yesu. Kuko ibyanditswe biravuga, iyo usomye nko mu baheburayo ari passage nkunda mu baheburayo igice cya 12 umurongo wa 2, havuga ngo
atangira ku murongo wa 11 avuga ngo ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo ngo tunatwe twirukanwe kugira ngo turangize gese yacu yagera ku murongo wa 2 akavuga ngo dutumbira Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusohoza ngo yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo naho ngaho nashakaga yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byari bimushyizwe imbere ntiyatinya ntiyita ku isoni zawo yicara iburyo bw'intebe y'Imana ni ukuvuga ngo arimo aradukangurira umwanditsi w'Abaheburayo ati rero natwe dufatira urugero ku mwami Yesu duhanga amaso yacu kuri Kristo wenyine kuko niwe banze ry'uru rugendo twatangiye niwe banze ryo kwizera kwacu ariko kandi ni nawe uzasohoreza uru rugendo rwacu rwo kwizera rero niwe wenyine turi bufatireho urugero kubera ko Imana nubwo yari ifite umwuka usaze ntabwo yaremye babiri yaremye umwe niyo mpamvu rero ariwe turi bwigireho noneho akavuga rero akantu gatoya kamwe mu byo tumwigiraho akavuga ngo ntabwo yigeze ngo yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byari bimushyizwe imbere ibyishimo byari bimushyizwe imbere rero ni ibihe iyo usomye muri Isaïe 53 ndibaza biverse rikanze nyirebe nyikubwire kugira ngo uyisomere umurongo w'icumi Isaïe 53 umurongo w'icumi aho Imana ibivuga ngo ivuga no kuri Yesu nawe ikavuga ngo rero ngo ubwo azitangaho igitambo cyo gukuraho ibyaha azabona urubyaro rwinshi ibyo nibyo byishimo byari bimushyizwe imbere yarebaga urubyaro akabona ko apfuye ku musaraba ndazutse nawe urazutse na runaka akabona abantu barazutse babonye ubuzima akabona rero si no kubona ubuzima gusa ahubwo barahinduye bahinduye type bari bakozemo mbere bari abantu bapfa none bahindutse abantu badapfa babaye les enfants de Dieu abantu abana b'Imana bafite akamero k'ubumana byari ibintu bitangaje cyane ku buryo rero yasanze umusaraba nk'uwambrasa nk'uhobera awishimiye cyane kubw'ibyishimo byari bimushyizwe imbere natwe rero nituba amaso yacu abona tukareba ibyishimo bidushyizwe imbere kubwo kugira urubyaro ruzima bizatuma rero dushobora kubyara ubuzima twange kubyara urupfu twange kumva ibyanditswe mu mubiri gusa ahubwo turwane no kugira ngo tubyumve mu mwuka dukore icyo ijambo ry'Imana rivuga kubera ko Bibiliya iravuga ngo ubibira mu mubiri azasarura mu mubiri kuzabora ariko ubibira mu mwuka azasarura muri uwo mwuka ubugingo bw'iteka rero turwane no kugira ngo dukore ibyo Imana idusaba mu gihe cyacu kugira ngo tuzashobore kubona ingororano z'abanesheje z'abumvise hanyuma bakumvira mu izina rya Yesu Imana rero ibahe umugisha naha dusoreje uyu munsi tuzakomeza kuwa gatatu utaha Yesu abagire neza reka dusenge Imana isumba byose mu izina rya Yesu ndagushima kubwo ijambo ryawe kandi ndagushima ko ari wowe urishyiramo umucyo uhagije kandi ugendanye n'umutima wa buri umwe wese ukubona awukeneye databuja murengezi mwiza ni nawe ufite ubushobozi bwo kugira ngo ijambo ryawe rishobore kwera imbuto mu buzima bwacu kubera ko Paul yaravuze ngo we yaje abiba Apollo araza aravomerera ngo ariko nyiri imbuto ni wowe ni nawe uyikuza mu izina rya Yesu rero ndakwinginze kuko imbuto ari yawe ari nawe uyikuza n'ubu butaka bwose bukaba ari ubwawe ari imitima y'abantu mu izina rya Yesu Kristo ndasenze nkwinginga kugira ngo uwo murimo abe ari wowe ukora niko nkwiringiye databuja wera kandi mbikwiringiye mu izina rikomeye rya Yesu Kristo umwami wacu amen.